cyari gitangaza abantu bato cyane bo bavandimwe umukuru n'uwitwa Lisley w'imyaka 13 Soleine w'imyaka 9 Tiani w'imyaka 5 na Christine waburaga iminsi mike cyane ngo yuzuze umwaka umwe barokotse impanuka y'indege bamara iminsi 40 mu ishyamba rya Amazon ari bonyine nta wuzi yo baherereye tekereza ishyamba rya Amazon rya mbere rinini ku isi ryuzuyemo inyamaswa z'inkazi utasanga ahandi nizigira ubumara bubi cyane ariko abana bato babashe kurokoka iminsi 40 ni ukuvuga ngo n'ibyumweru 5 n'iminsi 5 yose ari bonyine ntawe bafiteho kubitaho ari ukwipapa bakimama niba kubwira ngo Imana ikunda abana ntuzirirwe uburana byagenze bite ni gute barokotse bahikaze mu kiganiro ni indege ya Cessna 206 light aircraft nitwa tu Boeing dutoya usanga tujyamo nk'abantu barindwi umunani gutyo yahagurutse mu cyaro kimwe cyitwa Alalakwala gerereye muri Amazon iyi ndege yerekezaga Bogota muri Colombia aho iyi famiye yari yimukiye igiye gutangira ubuzima bushya yari irimo abagenzi barindwi umupilote w'indege umumama w'imyaka 34 ndetse n'abana be bane n'undi utarabashije kumenyekana imyirondoro bafashe urugendo barerekera gusa uko bakageze mu nzira mu kirere indege yagize ikibazo gikomeye ndetse bagira n'ikibazo cya radari radari yagize ikibazo birumvikana communication irabura ntabwo pilote yagombaga kubona uko akomunikana n'abashinzwe kuyobora indege yagombaga gukora ibishoboka akareba ko yakwirwanaho akayimanura akarebaho yayiparika gusa ntibyari byoroshye ibibazo byavutse hashize iminota 35 gusa bahagurutse ku butaka wibuke bari hejuru y'ishyamba rya Amazon icyo babonaga ni ibiti bitagira ingano ni ishyamba ry'inzitane ndetse n'umugezi muremure babonaga imbere yabo birumvikana kandi ntawe guparika ahari pilote yatangiye kurwana nayo ariko ishaka kumanuka pilote yavugiye ku itumanaho amenyesha abo kuri radari bashinzwe kuyobora indege agira ati ndimo kureba umugezi imbere yanjye ngiye guparika mu mazi nta yandi mahitamo mfite gusa ntibyamuhiriye kuko indege yamunutse butosho cyangwa se kwa kundi uterera ibuye mu kirere rikagaruka ryirukanka nta kiritangiye uko yakamanutse yamanutse hasi icuramye ise kuri giti ihita icikamo kabiri ikizuru kijya ukwacyo n'igice cy'inyuma kijya ukwacyo nyuma y'impanuka bisa naho indege yari imaze kugera kure kubera ko abasirikare ba Colombia Special Operations baje kubona indege nyuma y'ibyumweru bibiri ikoze impanuka bakigeraho bahasanze imirambo y'abantu batatu pilote wa mumama w'imyaka 34 witwa Magdalena n'akandi kana gato nk'uko nabivuze katabashe kumenyekana imyirondoro bari baramaze gushiramo umwuka bagerageje kureba neza aho hafi ngo barebe ko babona niba hari undi muntu waba warashize mu mwuka ariko nta kintu babonye gusa hari ikintu babonye cyabahaye icyizere ko baba bakiri bazima babonye imbuto bisa naho hari uwayiriye akayisigaza ikindi babonye ibirenge by'umuntu aho yakandagiye baza no kubabona pampa y'umwana ibi byatanze amahirwe ko babana bashobora kuba bakiri bazima kuko liste y'abagenzi bari mu ndege yari izwi nta kindi cyagombaga gukurikira atari uguhiga abana bato wibuke ni mu ishyamba rya Amazon ryuzuyemo inyamaswa z'inkazi z'amoko atandukanye kugeza uyu munsi ishyamba rya Amazon harimo ubwoko bwinshi bw'inyamaswa hari n'izigenda zivumburwa buri munsi abantu batari barigeze babonaho n'amaso yabo kuva na mbere
ikindi ni ubukonje bukabije. Wibuke n'abana bane, uw'imyaka 13, uw'imyaka 9, n'uw'imyaka 5, ndetse n'uburi minsi mike cyane ngo yuzuze umwaka umwe, ubwo afite amezi 11. Gusa hari icyatangiye kwibazwaho. Ese aba bana niba ari bazima, hakaba haciyeho ibyumweru bibiri bari bonyine muri iri shyamba, ni gute baba bakiri bazima? N'inyamaswa z'ubumara zitemberamo byari urujijo. Gusa hafashwe icyemezo cyo gutangira gushakisha, hegeranwa abasirikare bagera muri 200, harimo n'abantu batandukanye babakorana bushake, abashinzwe ubutabazi n'abaganga, ndetse bifashisha n'imbwa zishinzwe guhiga. Baho kishyamba batangira guhiga, ndetse bifashisha n'indege mu kirere. Umunsi wa mbere ntacyo bagezeho, baratashye buracya baragaruka, barongera barahiga. Yemwe bashinga n'ibirindiro hafi aho, bakajya basimburana. Ibikorwa byo guhiga byarakomeje, ndetse famiye z'umuryango nazo zari zihari zikurikirana uko igikorwa kijya mbere mu guhiga aba bana, ari nako basenga iyo mu ijuru gikomeze kurinda abana muri iri shyamba ry'inzitane. Ariko nubwo imirimo yajyaga mbere yo kubahiga, n'abana niko bari mu ishyamba barimo kwirwanaho. Wibuke gutangira kubahiga hari hashize ibyumweru bibiri. Reka ngarute gato ku bana. Ese bo bari babayeho bate? Umukuri bo w'imyaka 13 niwe wari ufite inshingano zo kwita ku bavandimwe be, akareba uko babaho mu gihe bategereje ko hari ubutabazi nibura bazabona. Yagombaga kuba umugabo muri ibyo bihe bikomeye, akamakinga sure ko abavandimwe be barinzwe. Uko yabigenje, yashakaga imbuto zitandukanye babonaga aho hafi, akaba arizo bifashisha nk'ifunguro ry'umunsi ryo gutuma nibura bwira bukanacya. Iyo bagiraga inyota, bashakaga ahantu haretse amazi, akaba ariyo banywa, kubera ko ishyamba rya Amazon rigwamo imvura kenshi cyane gashoboka, maze umunsi ukihirika. Bakongera bakarya imbuto, bakabona burungiye burije bugacya, ubwoba bwari bwose birumvikana. Gusa ubwo bakoraga urugendo batarakora impanuka, mbere y'uko bahaguruka mu ndege, bari bafitemo ibiryo bike bari bitwaje, bari buze kurya mu nzira, bivuze ko bakora impanuka baje kubyifashisha nibura iminsi mike bimaze gushira, batangira kurya imbuto zaho mu ishyamba, maze bakarenzaho amazi y'igishanga. Bamenye ubwenge impanuka ikiba, bareba kuguma iruhande rw'abantu bashizemo umwuka, harimo na mama wabo. Bahitamo kuvaho, bafata utw'ingenzi bajya kure yaho. Uko abana barwanaga n'ubuzima bubi mu ishyamba, niko n'abashinzwe ubutabazi nabo babaga barimo guhiga, bakifashisha imbwa ku muhigo n'indege mu kirere, bakajugunya ibiryo bipfunyitse mu ishyamba. Bateganya ko nibura abana babaye ari bazima babibona bakabyifashisha. Gusa hari ikintu kibabaje. Ubwo aba basirikare cyangwa se abakoranabushake babaga barimo guhiga abo bana, babanyuragaho. Ndaguha urugero, ni ukuvuga ngo bacaga hafi y'aho bari barakambitse. Ngenekereje ni nk'aho abasirikare mu guhiga kwabo barazaga bakagarukira nk'ariya kuri Tedemire, nk'uko waba uri kuri Tedemire urimo gushaka umuntu, naho yibereye muri gare downtown. Urumva bari hafi cyane. Ubwo kubahazi neza muri kumva intera irimo. Gusa Imana yakomeje kurinda aba bana bayo. Nyuma y'iminsi 40 yose ari bonyine, ni ukuvuga ngo ibyumweru 5 n'iminsi 5, baje kurengaho bagarukiraga barabashaka, bakomeza no kwegera imbere, baza kubageraho basanga ari bazima ntacyo bafite. Maze
icyakurikiye ni ibikorwa by'ubutabazi ndetse no kureba uko babakura aho ngaho. Wibuke nta kibuga cy'indege kiraho hafi. Kwari ukubazamura indege iri mu kirere. Ikindi ni ukubihutana kwa muganga bakabanza bagasuzumwa. Umwe wari muto muri bo waburaga iminsi mike ngo yuzuze umwaka umwe yawujurijemo. Kubakura muri iryo shyamba hifashishijwe kajugujugu, bakazamurwa umwe umwe hakoreshejwe umugozi kuko ntaho guparika hari hahari nk'uko maze kubivuga. Nyirakuru w'abana yishimiye ko babonetse agira ati: "Nari mbizi neza ko bazarokoka kuko uyu mukuru w'imyaka 13 Leslie yakuriye muri iri shyamba kuko ababyeyi be bajyaga ku kazi we yabaga ari muri iri shyamba aritemberamo yarigenzemo kenshi gashoboka. Azi uko yaroba ifi, azi uko yarirokokamo habaye hari ikibazo. Ni umunyabwenge. Nari mfite icyizere ko bazarokoka." Nyuma y'ibyo Perezida wa Colombia Gustavo yavuze ko ari amateka akomeye aba bana banditse. Ati: "Biratangaje kubona abana bangana gutya barokoka ishyamba nk'iri ricumbikiye inyamaswa z'inkazi ariko bakirwanaho. Aba bana n'ab'ishyamba ndetse n'abana ba Colombia." Hagati aho Lisri w'imyaka 13 wari mukuru muri bo, impanuka ikimara kuba, agaruye ubwenge yitegereje nyina abona yapfuye, acigatiye bucura mu ntoki ahita amufata, abona n'abandi bavandimwe be nabo ni bazima, araterura ajyana hanze. Nuko baje kuva kuri ya ndege bajya kure yayo kuko batari kuguma hafi, babona nyina yashizemo umwuka. Ni nayo mpamvu abaje kubahiga bageze ku ndege bakababura. Wibuke Amazon niryo shyamba rinini ku isi ricumbikiye inyamaswa z'inkazi n'izifite ubumara bubi cyane kandi bwica vuba. Muri izi nyamaswa niba utazizi nazi kunyuriramo kandi biratangaje. Ntushobora gukeka ko igikeri ari cyo cyiza ku mwanya wa mbere, gifite ubumara bwica vuba. Mu zindi nyamaswa zirimo dusangamo jaguari, hakazamo inzoka ya anaconda ndetse n'amafi mato azwi nka pirana agira amenyo menshi cyane mu kanwa. Harimo n'izindi nyamaswa z'ubwoko butandukanye bikekwa ko harimo n'izo tutarabonesha amaso kuko ishyamba rya Amazon ni rinini. Niba ushaka kuzatemberera muri Amazon uzitonde kuko ushobora guhuriramo n'ibyago byinshi. Harimo n'abandi basangwa butaka bita any contact people bashobora kukugirira nabi uramutse ugeze muri iri shyamba rya Amazon kuko ntago bakominikana n'ikiremwa muntu kivuye hanze batamenyereye. Ukihagera barakwica nta mikino. Rero umuhantu uteganye kuzakorera trip uzitondera ishyamba rya Amazon. Yego hatuyemo n'abantu ariko batuye mu nkengero, ariko nabo babaho bikekakeka kuko bashobora kwatakwa n'inyamaswa z'inkazi zikaba zabagirira nabi. Yes, ni naho dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndagushimiye kuba wabanye natwe. Njye nitwa Chance Paulin, naho utaha.